Rero ndi gusoza, none se iramuvaho bigenze bite? Kanza n'ibishimbo ari iwanjye. Ukuntu uhagaze, toka toka, ukuntu uhagaze, cameraman, toka tatani. Ese biragenda bite? Oya, navuze yuko bamuzingaho inzoka, wenda zimwizirikaho n'abantu bose babibone. Hejuru y'umukiko. Babone ukuntu abantu bibaga. Dore uyu ni we ndi guhamagara. Ese nkuko muri kubireba rero, muri kubona ndi mu mihanda yo mu cyaro hano. Nkuko muri kureba abaturage bahuriye, cameraman nafashe andebesheza hariya haruguru hari abantu benshi bahuriye. Nanjye nifuje kubaza ngo: se hano habaye iki? Ntabwo ndi bujye muri intro kugira ngo mbanze hano. Cameraman, nkurikira, nkurikira. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe mu izina rya Yesu. Yego mana. Mwiriwe. Yego. Meze neza? Yego. None se hano habaye iki ko ndamwashungereye? Natwe turi kubibona gutya. Eh? Turi kubibona gutya. Ubwo habaye iki? Ni umuntu wibye inka, none yambaye inzoka. Ari inzoka muzingewe? Eh. Oya se mubyeyi. Yego, ndaranje ndi kubona inzoka yamwizinzeho, yari yaribye inka, twe twanarayibuze. None turi kubona iri kuboneka. Hariya ndi kureba se? Eh, ni hariya ndi kubona ari akagabo kambaye imyenda y'umukara. Ibyinka. Yego da. None se ko ndeba mwatinye kuhegera, sibyo? Ah, ntago wakwegera hari ahantu hari ziriya nzokara. Se buruvuga baratinya kamera? Akada. Ziraryana se? Ni binini? Ah, ni binini. Aho ari abamfatira, ubwo bushobozi bakaba bufite, bamumfatira. Nawe uri umuturage wa hano? Eh. None urabona ko mwatinye kuhegera se ngo mujye kureba uriya mujura? Nese nahegereza ngufu ko nazo mfite, niyo biriya bintu ndi kumubonana ko byanteye ubwoba kenze, niba hari abahanga bahari bakabafasha iranka. Mwese mwatinye? Eh. Reka mpigere nirebe, kamera bangere nanjye kugira ngo njye kwirebera ibyo ari byo niza ko kugira. Mwese mwamperekeje mukantinyura byibuze, mumperekeze muze muntinyure se kwirukanka cyangwa kamera ujya imbere, ujya imbere. Ese aba ngaba ko bazegereye? Mpaye nka data, kamera, kamera, egera, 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 egera. Mpaye nka data, kamera, jya imbere, egera, egera. Yabaye nka data, mbega ibi! Muzehe. Ye. Muraho? Muraho neza. None se genze bitanga? Hedo wapa, abajura bahanga batuzogoje, baratumaze inka yacu, dore turayifashe. Murayifashe? Turayifashe. None se iyi nka ni inzoka, ko ndeba inzoka zirangaye, ni inka? Izi nzoka twitabaje umuganga. Tumaze kwitabaza umuganga, aravuga ati: "Muhumure," ati: "Ngenda muzana n'inzoka zanjye zimufate." None se uyu mubyeyi uri imbere ko ashaka kwegera hariya Uyu kandi mubyeyi abandi batinye? Uyu mubyeyi, inka ni iyacu, ni iyanjye. Umugore wawe? Ni umugore wanjye. Buri munsi batwiba. Umva ukuntu byagenze. Nje banyibye inka ejo bundi. Bamajije kuyinyiba, nibwo mama mbona nimero kuri YouTube. Mbamamagaye iki umuganga kuri iyo nimero, arambwira ati: "Inka yawe urayibona." Yabaye. 21,000. Arambwira ngo indi tuzabivugana, inka yawe bayizanye mu kiraro. Umujura n'uwo, ati ikintu namuhaye Maso. ni ukuba inzoka zamwizikaho, nicyo kimenyetso. Ubwo ngubwo ino ndi guhamagara muganga, bambwira ukuntu biragenda, ariko ntabwo biravamo. Ntaducike. Ntabwo yanaducika. Umva se, uwo muganga wahamagaye se biraza kugenda bite? Umuganga niwe tugiye kubaza, kuko nimero ye ndayifite. Ubwo nguwo niwe ndabaza, numva ukuntu bimeze, ariko ntabyashoboka. Dore nimero za muganga. Oya, ndayifite ngiyi, ka tumuhamagare. Yanditsemo. Oya, baratwibye, baratumaze. Baratumaze, baratumaze. Cameraman, cameraman. Ya gatatu. Yesu we! Ntabwo Abantu byashoboka. bose bahuriye, dore no hejuru Bahuruye. y'ikintu. Cameraman, toka tatani. Ese biragenda bite? Oya, navuze yuko bamuzingaho inzoka, wenda zimwizirikaho n'abantu bose babibone. Hejuru mu kintu. Babone ukuntu abantu bibaga. Dore uyu niwe ndi guhamagara. Cameraman, yebaba we! Abajura batumereye nabi. Oya, ntabwo twabivamo. Katari kumfata si kandi katari kumfata muganga ngo arebe agahinda abantu bagiraga. Mubwire. Nza twongere, buriya bari muri byinshi. Aba bantu bari inyuma yanjye ko batinye kuhegera? Ntabwo bahegera na ziriya nzoka. Ziteye ubwoba, ziteye ubwoba. Ubu ni muganga. Ni muganga ndi guhamagara. Yesu we, toka satani! Ese mwe mumaze iminsi ingahe mwarabibuze se? Tumaze iminsi 3. Yego. Twarayibuze. Twarabyutse dusanga nayo. Uwo muganga se mwamubwiwe ni iki? Twamubonye kuri YouTube, tuba turabyibutsa, ubwanya busubiye ku gihe. Dushakisha nimero ze. Dushakisha nimero ze, tuba turazibonye, nibwo twamuhamagaraga ati ni 21, ibindi tukazabivugana nka yawe wayibonye. Mba ndabikoze. Batari kuyifata se? Ntabwo ari kuyifata, ariko arayifata pe. Yesu we! Oya, nayo ni makeya. Muganga- Ni ukuri. Turamwongera muganga. Oya, nu ego mama, rero turamuha amafaranga Turamuha ashaka. amafaranga rwose ashaka. Ariko ikimenyetso cyabonetse. Cyabonetse. Ese ko atari kwitaba muganga? Uyu muganga ari mu biki kandira? Ibintu birakaze, ndagaje. Turava dute? Kuvana ubwo ukuntu ziramukuvaho, ntabwo zanamuvaho n'izishaka mukuvaho. Muganga ari mu biki se kandi? Yahwereye. Muganga. Reka tumuhamagare. Mumuhamagare, mumuhamagare. Reka tumuhamagare. Yesu we, Mana yanjye, ibi bintu kamera hejuru mu hase uyu muganga se ko atitaba telefone, cyangwa afite akazi kenshi? Ni akazi kenshi aba agafite, kuko kenshi kubona ibi ngibi byari byarananiranye, ariko biri gushoboka. Byatugoye. Uriya No kumubona twe twamugoye. Kumugendaho kamera do. Yesu we, iragiye banki murya. Zimukomeze, zimukomeze. Zimukomeze. Yesu we! Muganga abaye iki se kandi? Yesu we! Iciyemo. Atari kwitabaza se, amaherezo y'ibaraba yawe? Amaherezo yabyo ntabwo biravamo. Ari mu biki? Yes. Dore ukuntu yizinga. Zimukomeze, zimukomeze. Ese ko atitaba? Muganga, byagenze bite? Ko atitaba, byagenze bite? Mwaba we! Oya, ntabwo twabivamo, muganga aranitaba rwose. Ntabwo arimo yitaba. Uzi umuntu urakuvurira ukabona ibyawe byose. Alo? Yes, hello. Muganga, rwose bya bindi wambwiye byakunze, iya nka yanjye ndayibonye aho. Arebesha kamera hano. Zamwizinzeho, sinzi n'ukuntu ziramuvaho. Simbizi, zamuzanye n'inka yanjye nayibonye. He kugira umuntu ukubita inzoka cyangwa umukubita. Hanyuma si wari watanze amafaranga 75,000? Iyi ni 75. Hanyuma ayo mafaranga ugiye kongera utange bya 150,000 wari wasigayemo, nari nakubwiye ko uratanga inka ibonetse. Yego. Yego. Hanyuma iyo nimero niyo urayashyiraho. Hanyuma ugiye gufata ibishyimbo impeke 3. Yego. Nurangiza ubimujugunyeho, si inka yawe washakaga yonyine? Iyi ni inka yanje. Ari kumwe. Ni ukuvuga ngo waba wibwe mu nzu, waba wibwe ibiki, ibyo waba wibwe byose, bagutoboreye inzu, hari uburwayi ufite, hari uwakurogeye, hari umuntu ushaka no guhanisha, haba umuntu Ubonye inkoni. ukugirira nabi cyangwa ukugendaho, wahita umpamagara, cyangwa wari ufite ikibazo ukamuha iyo nimero, yaba ari mu mahanga, aho waba uri muri Amerika, waba uri Tanzania, igihugu cyose waba urimo, yaba uri muri Sowede, njyewe ndaguhanira. Sinabigusobanuriye byose? Urabinsobanuriye Muga nanjye naje rwose. kwifatira inkuru. Ese ibi bintu uba wakoze utari aha ngaha bikaba byagenze gutya? Njyewe aho waba uri hose, umuntu iyo yibwe, bitewe n'icyo yibwe, hari uwishyura ko hari uwishyura 75, biterwa n'icyo bwira. Aho wibwiye umuntu ngo nagenda afotora ikiraro bakuyemo iyo nka, mubwira ko amasaha 2 agomba gutegereza umujura. Abari nibwo muyibonye se? Akora. None niba mubonye umujura, wowe uri kumbaza ninde turi kuvugana? Yewe, ni Kiroso, mbonye nsanze hano bo bahuriye, nanjye nza kwifatira inkuru. Okay, njye rwose nta kibazo. Yewe, ndi gusoza none se iramuvaho bugenze Kanza bite? n'ibishimbo ari iwanje. Kagomba gufata ibishyimbo. Kanza n'ibishimbo ari iwanje. Simbuka sha, simbuka buko. Zimuvo zongere zimanukire, kuko aho ngaho yanyuze muri icyo kintu, aho ngaho babumbira amatafari, niho bayinyujije, bari bagiye kuyigurisha Niho inzoka umuntu zamugaritse. w'umutunzi, bamwe bazigura. Niho inzoka zamugaritse. None se aramwegera? Aramwegere. No, arabimujugunyaho, si ngombwa niba ari gutinya, naje uko abantu ari gutinya inzoka, nabimujugunyaho zirahita zimurekura. Bagenda, simbajya inyuma, simbajya inyuma, ndaguma. Kamerama, kamerama. Muga, nimero zawe wazitanze, ibindi reka mbanze nikurikirane ndebe ko zimurekura koko. Sawa sawa, murakoze. Bazimujugunyeho. Nta kibazo, zirahita zimuvaho zigende. Sawa, reka umva we kwa muganga nese mumujugunye ibishyimbo. Bitatu. Ko ndeba zitangiye kumurekura, ko Zitangiye zitangiye kumurekura. Niko muganga yaratubwiye. Eh? Ko yaratubwiye. Ye. Ngo tumujugunye ibishyimbo bitatu. Yesu. Ngo ziramuvaho. Cameraman, zitangiye kumurekura, rebesha kamera hariya, zitangiye kumurekura, toka satani. Ha. Yesu, zitangiye kumurekura. Uzongere sha. Nese we, ibi ni Bongera ibiki? kwiba. Eh? Oya, bari bajogoroje, bari batumereye nabi. Ibishimbo ni ukwirirwa hari gupfumura amazu. Niyo mpamvu twavuze ngo turaja gushaka umuganga, niyo mpamvu iyi nimero nayifashe. Okay, cameraman, wowe wenda dusoze iyi nkuru, nubwo nyifashe bitunguranye, nagira ngo tubwire wowe ni ubuhe butumwa utanga? Ubutumwa nje natanga ni uko umuntu wese wibwe aje arafata Atangiye kumurekura. aje arafata iyi nimero Nimero. ahamagare muganga ni Ivuze ntabwo tujya mu bintu byinshi, ntabwo ndi kubamamariza, yavuze, njyewe ntabwo ndi kujya, yayivuze. Aha, cameraman, zitangiye kumurekura, zitangiye kumurekura. Yesu baba we, bamuzanire nizimurekura zikatujya mwakabyara, zamurekure. Cameraman, do kamera, do do ukuntu ihagaze, do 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 ukuntu ihagaze we. Igare. Yesu we, ikiganiro gishaka nditaye, singiye kuzaribwa.